ribara uwariraye iyi ni manda yari gutegeka kwita tumaze kigani cy'ubufungiranye n'ubufungiranye mu nzu buryo ribara uwariraye Museveni icyo gihe yazanaga n'umurwanyi we witwaga Kahinda Tafire noneho yagera hakuno iwacu tukabimushyira mu zacu mu Rwanda Kigali kugira ngo abone na Habyarimana Museveni akamuha la situation y'intambara mu Rwanda basimurira intambara yari igeze ahantu hitwa Katonga River ribaruwa riraye na mafaza by'abagambo yavukiye ubwande niryo zina nibuka n'irya nkore haje hutu revolution ko turahunze nanone ubwo nibwo iryo ni round 2 gereza urya itera ikibazo wagiye mataza impamvu agiyemo ariko umuntu yagiye maze impamvu yagiyemo nta kibazo imutera ribara uwariraye ni ikiganiro cya radio urumuri ndagusabye wibutsa irya iri ya minga sabye winyibutsa ikibaya gihari sabye winyibutsa ikibaya gihari akagezi katemba agenda bucece kanyonyomba gatuje kiboronzora makanebwe kumisozi kino tunyuranye abahinzi mu mirima ubuzima ni nk'ubusanzwe ndagusabye winyibutsa ko hirya iriya mbunda urugo mu rugomero guteseka harukwishyira nonge kubaha ikaze nshuti bakunze b'ikiganiro ribara uwariraye uyu rero numuhanzi Masabo Nyangezi mu ndirimbo yaragira ati ndagusabye winyibutsa ko hirya yiri ya mbunda urugomo ubugome no guteseka hari ukwishyira ukizana iyi ni imwe mu mpamvu ituma dutegura ibiganiro nk'ibi ngibi byatumye mu gihugu cyacu u Rwanda haba urugomo ubugome no guteseka ibingibi bigatuma hatabaho kwishyira ukizana mu gihugu cyacu iki ni gice cya kane iki kiganiro cyacu iki kiganiro ni ribara uwariraye mumaze kubimenyera turi kuganira by'umwihariko ku bibazo by'amoko mu Rwanda abatwa abahutu ndetse n'abatutsi mumaze kumenyera abatumirwa bacu Jean-Jacques Bosco ndetse na madame Chantal Mutega niba mubyibuka neza mu kiganiro cy'igice cya gatatu abatumirwa bacu bagarukaga ku kibazo kijyanye n'uburyo abafata ubutegetsi baba abanyagitugu ndetse bakagera n'ubutagondwa ubutuma abari mu moko badahuje ibibasirwa n'ubwo butegetsi bwabo muri iki gice cya kane abatumirwa bacu n'ubundi barakomeza kutuganira ku kibazo kijyanye n'amakimbirane aturuka ku moko y'abanyarwanda kugeza n'uyu munsi ese ni iki mu by'ukuri cyari gikwiriye gukorwa kugira ngo amakimbirane agaragara hagati cyane cyane y'abahutu n'abatutsi abatwa b'akenshi ntabwo bakunda kuvugwa ayo makimbirane aba yavugwa nubwo usanga abatwa nabo aya makimbirane akunda kubibasira nubwo abo tuganira muri iki kiganiro bataduhamiriza ko ari abanyapolitike byimbitse nababajije ikibazo kijyanye no kumenya bo mu gihe baba bahawe ubushobozi bwo kuyobora u Rwanda icyo bahindura kubijyanye n'ibibazo byagiye bigaragara mu moko y'abanyarwanda ntuzacikwe n'ibindi biganiro bigaruka ku bibazo by'amoko mu Rwanda reka nshimire cyane cyane abatwandikiye haba ku murongo wa YouTube channel yacu ya Bumburi hari n'abatwandikiye kuri email mwaduhaye ibitekerezo byiza kandi byinshi bitandukanye bigaragara ko ikiganiro cyacu cyabanyuze nubwo ntawuneza bose kandi birumvikana ikibazo cy'amoko mu Rwanda ni ikibazo cyakoze ku mitima ya benshi kugeza n'uyu munsi
mukomeze mutwandikire ubutumwa bwanyu tuzajya tugera igihe tubugarukeho mu kiganiro nubwo bitakunda ko twagaruka kuri buri butumwa bwose muba mwatwandikiye. Iki kiganiro ni Rwarwariraye naho jyewe ndi Mukunzi Rubensi. Tumenye inkomoko y'amoko y'Abanyarwanda, imiterere ndetse n'ibyatumye aya moko agera ku makimbirane. Umuhutu iyo mwabundi mwabaye inshuti muba muri inshuti ntacyagusha buti, ariko wa mututsa kenshi ugasanga iteka ari ikintu ku buryo doko n'abantu bajyaga no gukabya bakavuga ati sha ntabwo ndanywa nk'umuntu akava ntabwo ndanywa ari amatutsi ashaze kuvuga amata. Wakora ikosa nk'iry'abantu ati ugiye kuba inkumi ukura nk'inkumi y'ibuhutu ugakura uzi ko ibuhutu ari ibiro ari ikintu kibi kiriho. Nta muhutu kazi bigeze unyigisha, nta n'umuhutu bigeze unyigisha uretse muri universite. Ese ubundi aya moko y'Abanyarwanda abaho noneho bakavuga ko umuhutu yagombye kuba ari mugufiya kandi afite amazuri yenda tuvuge yagaye cyangwa se abwataraye nk'ayo yawe nk'ayo yanjye. Hari igitutsi kazi nzi kiri vrema kuki kugira ku kiti igitutsi kazi cyatare ushatse kuba ko icyo gitutsi kazi cyagombye kuba ari igihutu kazi ahubwo jye navuga ko yenda icyoretse igihugu nubwo yise nayivote ni ukuvuga ni ubucucu cyangwa se ubugoryi bw'abahutu noneho n'ubugome bw'abatutsi. Ntuzacike n'ibindi biganiro byibanda ku kibazo cy'amoko mu Rwanda. Izi nenge ubu bugome cyangwa se uku kwibasira abantu twirirwa tuvuga ngo demokarasi ngo guharanira uburenganzira bwa muntu bizajya byitirirwa agatsiko k'abantu bari ku butegetsi cyangwa bizajya byitirirwa ubwoko bwose bw'abo bantu bari kuri ubwo butegetsi. Ndatanga urugero, uyu munsi amakosa abari ku butegetsi bakuru na Perezida Paul Kagame tuvuga ko afite abajenerali basaga 40 n'abangaye nta wundi wo mu bundi bwoko w'abahutu n'abatwabo ntabwo bagaragaramo, bizabarwa kuri Kagame cyangwa bizabarwa ku butegetsi bw'abatutsi bose. Ibyo ngibyo nkabihuza n'amakosa yabaye ku butegetsi bwa Habyarimana. Ayo makosa ya Habyarimana azajya abarwa ku bahutu bose. Chante, gerageza gukiranura ibi bintu twumve uko byagombye kugenda. Njyewe ndavuga nti usironta ko tutazabona umuntu uje yiyemeje koko kuzanwa ukuri kumva mbese umuntu karismatik uzavuga ati njyewe ngiye gukura kino gihugu muri aya makimbirane. Azaza ashaka niba aje muri kondisiyo afashe ubutegetsi n'uwafata ku ngufu ariko adafite iyo ideoloji yo kuba ati njyewe ashaka ko noneho abantu dukora demokarasi nyayo. Abantu bazajya batsimbagira batsembarira ku butegetsi kandi uziya bitirirwa ubwoko. Nta kuntu baravuga kuri Habyarimana ni ubwoko ni ubutegetsi bw'abahutu, ubu kwa Kagame ni ubutegetsi bw'abatutsi ku ngoma y'ubwami bwari ubutegetsi bw'abatutsi. Bagomba kubwitira ngo umwera yiturutse ubukuru witirirwa hose. Nta kuntu bazavuga ngo ati kandi iyo banagezeho bakurura nyine abo bahaye za avantage nyazo nyine n'abo mu bwoko bwabo. Nta buntu wabura kubitabitirira niko jye tubona. Ariko njye ndacyafite espoir kuko iyo mbona urubyiruko harimo kamema abubona kandi mu bwoko bwose bavuga bati amoko on s'en fout, tugerageze kumva ko turi Abanyarwanda, twumva ko turi abantu nyabantu mbere y'uko uba n'umunyarwanda ndi umuntu. Uvuge ko ibyiza ushaka n'undi arabishaka, twicara tusangire dukore kompetisiyo ushoboye kugera wabigereho. Ubaye umutegetsi yumve ko ibyo bintu afite byiza amamodoka iminsi byo ahubwo ntibagira n'isoni ntabwo nta fiyete naba mfite nzi ko ibyo bintu ndiho bifata byambura abandi bari bakwiye nabo kubiprofitamo ngiye nkajyamo nkagira luxe nkagenda gutya nta mbona nta fiyete irimo kuko simba nabikoreye banabyibye ni nk'ubujura. Ubwo rero igihe tuzabona umuntu uvutse nshaka kwiba nshaka ngewe ko twese twishyira tukizana bizakomeza, ariko nk'uko nabivuze hari espoir yuko bizahinduka. Kuvuga ikibazo cy'amoko mu Rwanda, hari abagiye bavuga bati kuba amoko yagombye kuva mu ndangamuntu ni byiza, kutongera kuvuga ko hariho amoko ni byiza bizatuma abantu babyibagirwa. Ariko nagira ngo tubanze twumve
umugabo bita Rudasingwa. Rudasingwa n'umugabo kubwa batutsi akaba ari umwe mu bakuriye mu buhungiro hanze mu gihugu cya Uganda. Yabaye secrétaire général wa FPR Inkotanyi yabone n'imyanya myiza myinshi cyane igihe ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bwari bugiyeho, asesengura neza ikibazo kishingiye ku bibazo biri hagati y'abahutu n'abatutsi. Nagira ngo munyemerere twumve neza iyi audio ifite iminota igeze kuri 5, nyuma yaho tugaruke dusesengura ibyo Rudasingwa yavuze. Nk'ibyo ngiye gusobanura bimwe ni ibintu byo nabayemo kandi nzi ntangira ubuhamya kuva mbese na mbere yo muri 1994 kuko nakoza ku kazi ko kuba umunyamanga mukuru wa FPL nza no kuba umuntu uyobora ibiro bya perezida Kagame ndetse no kuba ambasaderi byonyine burya nabyo bigushyira ikambere cyane. Ikintu rero nagira ngo ntangireho mvuga nuko ikintu kiranga kari agatsiko cyane amatwara amenshi nayo ubona abantu bari abasirikare, abantu b'abasirikare babaye mu gisirikare cya Uganda bagatangira mu bice bya Zaruwero, imyifatire yabo, imitekerereze yabo, cyane cyane ku kintu cyitwa abahutu abiru, mbese abantu batari abatutsi cyangwa abahima. Bamwe muri abo ngabo wabonaga mbese abantu hari ahantu bagera ukumva bavuga batari ko bariya ntabwo ari n'abacu n'abahutu. Ariko ikintu nagira ngo noneho ntangirireho mvuge twa anecdote tubiri. Icya mbere ni uko ku gatsiko nk'ukuntu ndavuga nk'igihe Kagame yabaga yicaranye natwe, harimo Kayumba, harimo Kabarebe, harimo Karemera, harimo Kaka, abantu nk'abo ngabo cyangwa se Keke Karenzi Karake riri njyamvuga ngo ibintu biba bivugirwa muri ako kazu ari ibintu bisohotse abantu bakamenya ukuntu babatekerezaho, ngira ngo nta ntawe banyweraho n'amazi, kubera ko icya mbere bibamo ikintu mbese cyo kuvuga iriya za stereotype, ibyo twita stereotypes, mbese iriya mvugo yo kuvuga kuvuga ngo mbese birimo agasuzuguro, iriya ni imico niko babaye abahutu, niko babaye ubwenge wenda butari niko babaye umwanda. Oya, ariko cyane cyane ikintu cyo bavugaga ni ikintu ibintu bibiri cyangwa bitatu byo navuga, cyane cyane abo bakayumva na bakabarebe na Kagame rimwe nubwo batavuga byinshi ariko akavuga nk'ibintu nka bibiri, mbese abandi bakabyiriraho bo banziza n'abandi. Ni ukuvuga ngo icya mbere abahutu ni abanyabwoba, icyo kintu cyo kuvuga ngo ni abanyabwoba. Icya kabiri bakavuga ngo mbese ni abantu ushobora kugura kubera ngo inda nini, ngo abahutu ngo bagira inda nini. Ni ukuvuga ngo kugira inda nini sinzi ko baba bavuga ibyo kurya gusa, ariko ngira ngo ubwo baba bavuga yuko nk'ibintu byakomeje kuranga ku gatsiko n'ukuntu kigaruriye abo bantu b'abahutu bamwe bishakira amaramuko, abo baruca n'abariya bose bakomeza kugenda basimburana kuri turiya tuzi twa minisitiri w'intebe cyangwa se mu nteko ishinga amategeko no mu yindi myanya yose, abo yagiye ako gatsiko gavana mu buhunzi kakaza kakabaha iyo myanya, ikintu bashingiraho ni ukuvuga ngo ni icyo ngicyo cy'inda nini, ku buryo iyo nda nini cyangwa se iyo mbehe yatuma umuhutu agambanira mwene wabo akamusiga mu nama, akamusiga ku rugamba, kubera ko akurikirana izo nyunguzi. Uretse ko ibyo ngibyo wenda tuzabisubiramo tuganira muri rusange, ibyo ntabwo wabibara mu bahutu gusa no mu batutsi wabisangamo. Ariko noneho na ya mvugo ukumva bafite ya mvugo yo kuvuga mbese nko kuvuga ngo ni abaturage n'abaturage ariko kwende ko akunda uvuga ko umuturage mbese ari umuntu cyenyeje babitaga bakenyeye
babo ngo niyo ngo bafite ngo ama doctor ngo niyo ngo barize ngo niyo bafite ayo ma doctor ngo bafite niki byose ariko kabona bavuga ngo ngo ubuturage ntibubashiramo rimwe nyira ambassador ahangaha muri America cyagiye Kagame yari yaje gucuruza mbese abwira aba bamufasha nyine abanyamerika asa nkaho kubateguza ko hazaba intambara muri Congo ndetse ngira ngo yari yaje nko kubabwira ati biri hafi mbese kugira ngo bamuhe green light bamubwire bati nta kibazo yari yazanye rero na ministre Birara jewe uko nabyumvaga rimwe na rimwe nyine nibyo bintu bya diplomasi na protocol umuntu ntabwo yabaga abizi neza cyane kubera ko numvaga into universe president uyu ni ministre wa w'imari baza harimo n'iby'igenamigambi ngira ngo icyo gihe noneho imodoka ya ambasaderi yo nagenderagamo mpanga ko ajyane na Birara mu modoka imwe mbese iyo modoka ya ambasaderi noneho bagiyemo rimwe gusa Kagame mpagasopfa avuga ngo ntashaka Birara kandi ngo ntashaka ngo ntashaka kugenda mu modoka imwe ngo na bariya bajinga kandi wumva ari ntuza ari ministre ari ministre we Birara ni si n'umuministre ariko n'umuntu amateka akomeye mumaze kumva Bwana Rudasingwa wabaye ikambere mu butegetsi bwa FPR Inkotanyi maze imyaka 26 ku butegetsi nubwo atakiri avuga ko atakiri kumwe n'ubu butegetsi yenda tuzanifuza kwenda igihe kimwe nda yazazana nawe akatuganirira mbona nk'ubone muri iki kiganiro kana gace kamwe mu byo yavuze ku bibazo by'amoko nagira ngo abatumirwa bacu mbibutse ko ari Chantal Mutega mu gihugu cy'Ubudage ndetse na Jean-Jacques Bosco mwumvise uburyo avuga ibyaberaga ikambe Chantal reka mbanze nkure kugira icyo bivugaho hanyuma tubone gukomeza hanyuma se burubara itani n'ibyo navuze oya nagira ngo ubisisengure neza kuko hano hari amagambo mashashi yavuze ko abahutu na abajinga mujinga ubundi ni ijambo ry'igiswahili niba ntibeshye ariko akavuga ko hari ibyo yongeyemo byuko ngo ari abanyabwoba ariko bigaragara ko muri kare gatsiko bo ntago washaka kubivuga muri public babivuga hagati yabo noneho wakumva umuntu uyobora igihugu nashaka kuvuga ngo umuntu n'umugiga kandi aramugize ministre ukumva ko hari imikibazo kugeza ubwo ushaka kuvuga ngo nubwo yaba afite doctorate ngo aba afite gabujinga gabu ni harabucucu abumva iki kiganiro mujye mutwirangane n'uvugo dukoresha rimwe na rimwe wa muganisha ushaka kuba zidahura neza ariko bijye gusa nibyo kandi niyo mvugo niyibarimo ni iki no mu ushaka no guhana abantu babatutsi baraho batize ariko bawo kuko yavuga umugabo w'umuhutu wize ufite na doktora akabona ko nyirari igicucu byatutera imezi z'ukuntu nayo nayivuga twayiburiye imvugo ngo ni ibicucu kuko icyo namubwiye arakemera icyo ntabwo yavuze ikintu n'ibiri hanze avugiramo ntacyo ashyira ku ruhande donc ibyo yavugaga babwira ngo nibwo bwenge nibwa butiko bazongera abantu iki ariko ntacyo bimbwiye ni bwa butiriganya byo kuta kuko ibyo gukora ni kugira ngo umuntu abeho neza mugiye gukurikira mugomba kuvugisha ukuri kugira ngo mugire icyo mugeraho naho kugenda uvuga ngo ngewe ngomba kugira ibyo nkisha kandi nagombye kubishyiraho kugira ngo ngewe nzabe mfite avantage nzabe mfite ikintu nahishe wa wundi natangira kubyongera nayikubitaho nkamutsinda donc icyo kintu kiteka cyumva ko ngomba kuba ndi hejuru ngomba kumutsinda ntacyo nubwo yize buriya ni igicucu kuko adafite bwa bwenge reka tugaruke ku ngero Rudasingwa atanga za ministre Birara Jean Berekimasi genda muzi ni umugabo wize ni umugabo usobanutse noneho wajya mu myigire wagereranye na Perezida Kagame ntabwo nzi diplome yaba afite ariko ugafata umuntu nka Kagame kuri biriya bihe bari bagitangira ku buyobozi bahuzagurika Birara yari amaze igihe yayoboye banyigihugu yagize imyanya myiza ariko ukumva umuntu nka Kagame ugasanga aramwita ngo ni umujinga ngo ntiyakwicarana nawe mu modoka
kanda murusha amurusha na maniera murusha kuhura n'abantu benshi bo hejuru bakomeye kurusha Kagame wari utangiye Kagame uzi ibintu byo kumuhanda ariko tekereza ari umuntu ucuruza amagi niko bawujyaga bavuga ari umuntu wavuye ho kumuhanda akipemeta kuvuga ngo nkabirara wari wize amashuri birara yajyaga ajya mu Bubiligi yabagiye kurahara kuri banki bakagenda bakaza biruka bamutwaje abana ntuzagiye marete mu Bubiligi muramuzi ko birara muri no mu Rwanda yari wa muntu abantu bose batinyaga icyubahiro yari wa muntu ngiye nigize no kujya kugiwe gufungura bibatwembise ni wa muntu nyine kukimihura babaga ni wa muntu wageragayo mera wagomba kujya nka saa tanu n'igice wagera saa tanu na makumyabiri ntibagufunguriraga wagomba gutegereza hanze aho kugera isaha donc umuntu kuri iyo nivo aho ukundi yabagaho n'ukundi yari ameze ariko wakumva umuntu w'umuhirimbiri ajya kuvuga ngo ngo ntiyagendana n'umuntu n'umuginga ukavuga uti hari ikintu mu mutwe kitagenda hari ikintu mu mutwe cy'abatutsi bamwe kandi n'ubu bakiriho bafite ugasanga ari umuntu n'ahantu birahari umututsi akareba bato akamupinga kandi ubona ntacyo amurushije kandi aho ndahubwerwe umurushije na stati na standing ariko yabura ko ari umuntu ngo pu ukumva icyo kintu sinshaka kwinjira mu buzima bwa Jean Berkimas Birara kuko kuva yagirwa minisitiri w'imari yahise yicarwa ku gatebe uyu munsi ntavuga ntanagaragara bikwereka ukuntu bamucinyije kandi atari uko atagira contribution mu gihugu hari abantu benshi muri kiriya gihugu arusha ubwenge komeza turabigenda yenda tubigarukaho Jean Jean ariko ndagerageza gukora icyo noneho bita gukoma urusyo ugakoma n'ingasire ariko gukoma ingasire kwawe n'urusyo ntuze kuza kugira aho ubogamira turashaka kuvuga ibintu uko biri cyangwa ntuze kuza kwibomba ibyo kuboga amase n'ibyanzanye aha ngaha icyo nashaka kuvuga ni iki ngiki ni uko ibi nakomeje kubisobanura ko sosiyete zo muri Afurika nyinshi cyangwa zose zikiri mu byo twakwita igihe cy'ubunyamaswa ni ukuvuga igihe abantu bari mu busirimusi civilisation iwacu turi donc barbari na sauvageri ni ukuvuga ikintu koko ugabane n'ikintu umuntu ugomba gukoresha ingufu kandi ukamwica ibyo ni byo biba hari iwacu bivuze ko rero abahutu n'abatutsi nk'uko twabivuze ibibazo ntabwo bazabikira bakomeje kwitwara kuriya ndabivugira iki ndabivugira ko ahangaha nkunda kuvuga ko amashuri cyangwa amafaranga bimara ubukene ariko ntabwo bimara ububwa bivuze ko abahutu n'abatutsi bagomba kwisuzuma bakareba bakavuga bati igihugu cyacu cyamarwa n'iki kizamarwa n'amadogutora dufite kizamarwa n'amafaranga dufite twiba cyangwa se kizamarwa n'uko dufata umushinga w'igihugu ukomeye reka niyutse mvuge ko wabaje ikibazo bwo guti ese ibi byose biba ku bahutu n'abatutsi bizabarwe ku bwoko niba abahutu bakoze iby'ubugome bibabarweho cyangwa abatutsi babikoze bibabarweho nibyo koko ntawe ntandukanye na Chantal niko tubifata niko tubibona niko biri mu mitwe yacu iyo umuntu ari umukuru w'igihugu abaministre bose bakaba ari mu bwoko bwe ku bw'abahutu cyangwa ku bw'abatutsi bivuze ko bagaburira imiryango bakagaburira na bene wabo n'inshuti zabo bakabaha amashuri bakaba itunga bakabaha yenda gusirimuka abandi igihe cyose bababonamo nk'ubwoko byabaye ku bahutu Habyarimana yarapfuye ariko niwe wari kizigenza w'abahutu bivuze ko abantu bahunze bakagera mu mahanga ya kure bari abantu bari mu butegetsi bameze neza abaturage bo ku musozi baracyari ku musozi barapfa baguye muri Zaire baragaruka ariko abantu tubona hano i Burayi ni abantu byibuze uretse bakeya bari bifashije bari mu butegetsi kandi abo ntabwo bahunze bagerayo kubera ko bahunze bagiye n'amaguru bagiye n'indege bajyana amafaranga abenshi twari kumwe na Yorubi ubu ari i Burayi hari n'abibye menshi rwose
uretse nibyo noneho n'abari bafite amashuri nuko bari bafite uburyo babagamo n'abatutsi ubu ngubu iyo batumvikanye n'ingoma bagahunga bahunga bafite amafaranga kubera ko bari ba ministre bari basikare bakomera bafite amazu barafite ingibyo ni ukuvuga ko rero ubabona dukomeza kubona mu hindurirwamo y'ubwo nibyo koko bivuze ko rero umuhutu wese n'umututsi wese ava akagira ni responsabilité ye yo kwamagana ibintu bikorwa n'abantu mu bwoko bwe icyo dukora kimwe nuko ahubwo turabishyigikira kubera ko bidushima ahantu haryoshye icyo nicyo nashaka kuvuga kuri icyo kibazo wazamuye noneho rero kubyerekeranye yenda no ku kibazo cyazamuye cyitwa Birara kubera ko urudusengwa bavuga ati nka Birara rwose umuntu wari ukomeye Birara ni igikigara ni umuntu wagiye kwiga mu mahanga kubwa abakoroni 1960 nibwo yagiye kwiga agarutse 1963 Kayibanda yari yamugize guverineri wa banki kuva mu 1963 kugira ejo bundi mu 1993 ahungira mu Bubiligi kubwa Habyarimana akagaruka kubwa FPR kuba ministre wa plan mu Rwanda Birara ni umuntu wabayeho nk'umwami ahubwo na Habyarimana ntiyanamwegeraga hari mu byerekeranye no kwihagararaho ariko nanone ruzasenga akavuga ati iyo turi kumwe n'abatutsi mu gatsiko kacu turavuga tuti abahutu n'abanyindanyine abatu n'abaturage bivuze ko niba Birara yarakoranye na Habyarimana n'abanyakuri akabona ibyo ntagira n'abanyabwoba umuntu ubwo kubwa abahutu akabona ibintu bitagenda ku butegetsi rimwe habwo yagombye kuvuga kandi ngo ari umuntu w'icyitegereza ahubwo nginkeka ko niba atari umunyenda nini yenda kuba ari kubintu yabigwije ahubwo ni umuturage mu mutwe kandi afite amashuri menshi kuko ntabwo ashobora kurengera abaturage bamuriye imisoro ngo ajye kugera hageze kandi abaturage bicwa ngiye kugwa ingero nyinshi cyane abo bantu bose b'inda nini rudasingwa aravuga ni abantu bose bari baryoshye ku butegetsi bwa Habyarimana yenda mbivuge gutyo ariko babona FPR je bakavuga ati ubwo yagiye reka twigire na hariya nange wampaye ubutegetsi abo bahutu nta kuntu habita abanyenda ngiye gutanya ingero kandi ntabwo ndabica kure fata Colonel Rusatira agiye gufata ipetingo rya General mu nkotanyi Rusatira yabaye Directeur de cabine ministre wa defense mu 1993 ari lieutenant cyangwa se ari capitaine bahiri ku butegetsi bwa Kayibanda iryo petege ubundi muri guverinoma y'abatabazi 1994 bari bamugize ngo ni General de Brigade icyo atabonye ni iki ku butegetsi bwa Habyarimana reka mfate n'aba bose bavuze ngo reka bajye gufatanya na FPR ariko badafite umushinga ba proposal arinda gusa ngiye kubavuga kandi hari Habyarimana General Major hari Ndenge Inka hari nabo barucagu n'abamurikizi n'abandi abangaba ni abantu bazi neza ku byo barimo bitatari byiza kuko niba tuvuga ko atari byiza n'abatutsi bivuga n'abahutu ntabwo ari byo iyo ndanini rero iyo ndanini se wa aba bahutu kuba barihuje na FPR yavugaga ko ije gukora ibyiza nubwo yaje kuza guhindura rimwe ntabwo mbona ko twagombye guhita tubita byanze bikunza abanyenda nini cyangwa se ubwenge bukeye sizi niba ari mu rwego twabivugamo ngiye kuri gye niko nabita kandi nkabisobanura uti kubera iki kubera ko niba ufatanije n'umuntu ikintu ntumubaze nayifu wundi bivuga umuntu utagiri icyabaza bamubwira akakira wabonye ko ari ijambo ry'Ikinyarwanda n'ibyo ryiza twakoresha indangari ngiyewe ko nje gufatanya namwe kandi nkaba ndi mu bwoko bw'abahutu abo bantu mumubogene uhe mwanya muri society yacu ndetse ibyo ntibinaze ari ukuvuga ngo ntabwo nari mbizi ukabaza wabaza ndetse umuntu akwisi indangare ntaho nge nahera gukora indangare urasa n'uwemeza ko yamvuga yo kuvuga ko abahutu bari mu butegetsi bwo kwa Habyarimana bisanishije n'ubutegetsi bwa FPR babaye abanyenda nini niko wabivuga niko wabyemeza ntakubeshye birababaje ko yenda babigereka ku bahutu kandi bariye abahutu bo ku misozi ari abantu bakora bigoye batekereje babara ikintu cyose ugasanga babishyize ku bwoko bw'abahutu ariko muri rusange abenshi mu bategetsi cyane cyane binagaragara baba ari inda nini koko ari ibyo abanyenda ni inda nini ibyo aba bantu bari mu gatsiko k'abatutsi bavuga byaba ari byo nibyo ntabwo gusa nuko bavuga ngo abahutu bose ariko bavuze bati abahutu benshi iyo bari mu butegetsi bakanavuga n'amazina ni ndanini bagafata umuntu umwe babonye cyangwa yenda iyi ndanga imbata yababonye
banabwira nabakanyandwe barimo nababizi mu ngo pasteur bakavuga bati ntimureba se donc murebe ibyo bakora nese batarize bameze bati kandi si ibyo ahubwo abaturage b'abahutu bo muri rusange n'abantu bazima n'abantu bazima ahubwo bavuga bati ni aba bahutu yo bavugaga bati ibihutu byacu bifite indani ntibazavuge bose ariko ibihutu byacu bifite ireme bifite ireme navuze amazina yego ariko ndabishyigikira ntabuze kuba bavuga ngo ni abahutu bamwe agahugu dutuye ubu nta juru nta zuba nta gacu karembera nyenyeri na kwezi na katsi na gati na nakanyoni natuma agahinda gusa ko kwibuka irya y'ibi bikuta icyo cyugi cyo kwiheba abageni barashyingirwa abana baravuka ubuzima ni nk'ubusa sabye ndakwingize inshuti cyusubiza amasi y'inyuma wikogeza urwango n'inzika wazasarura ishyano wikogeza urwango n'inzika wazasarura ishyano yego ariko ntabwo uzumva bavuga ngo ni abahutu bamwe abashyira mu gatebo kamwe bazavuga abahutu bose ahubwo abo nabo bize bo barabegera abandi batizemo prototype bo ntibanabakoraho urakoze rero icyo bivuze ko naba bandi bavuga ngo yene ngo iyo tuvuze ngo abahutu ni ibicucu bumve ko tuba tutari kuvuga bose ni uko hari yene ingero nyinshi zagaragaye muri iyo mico gutyo bigatuma abantu babifata gutyo nk'uko twavuze ko niba abahutu ubundi ngo babyita mu kimu kinyarwanda cyiza umugore umwe atukisha bose hari abahutu badutukishije ko tugira inda kandi atari byo kuko n'abatutsi bamwe batukisha abatutsi noneho iyo tutabyamagana ngo tubamagana ubwo tukabakira ngo bakomeze iyo nda yabo bakomeza kuyigira ugasanga ni cya kindi cy'uko hari yenda urutoryi ruba rwabuze ruri mu ntoryi nziza rugakomeza gutuma habura nyinshi ariko ntabwo sinzi ni bakeya wenda nk'abakarasira bashobora kuvuga bati si abahutu bose bameze gutya ariko en general ntuzabone ko kariya gatsiko n'abatutsi benshi baheza nguni bavuga ko abahutu ngo ni abahutu bamwe bose babashyira hamwe mu gatebo kamwe niyo tandase general naho abahutu ntabwo ari bakarasira gusa ni n'abashantari abahutu benshi ntabwo ari bakarasira gusa ni n'abashantari na Rudasingura urumva ko yatangiye kuba mu muzima niko nabyita niko bimeze dufite ikibazo cy'uko abatutsi benshi kandi beza batamagana ibyo abantu babaheza ngo nibakorera nk'uko n'abahutu batabamaganye kandi ubu n'abahutu ntitubamagana barakomeza kudutoberaga barahari na n'ubu Jean Jacques Bosco ushobora kuba uri intyoza cyane mu ndimi kundusha cyane cyane kuri na mukuru wanjye iki kintu kigaragara muri sosiyete nyarwanda cyo kujeneraliza kuvuga ngo abahutu bose n'abajinga abahutu bose n'aba abatutsi bose na iki kintu cyo kujeneraliza kiba muri community y'abanyarwanda giterwa n'iki kiva he wa mugani kiva kuri cya kintu watubwiye ko tukibura ikintu cyo kwiga tugifite ikintu kimeze nk'ubunyamaswa kiva hehe aho kiva ntabwo ari kure nuko nta na rimwe ubutegetsi bwo mu Rwanda yenda ubwami mbureke ari ubwa Kayibanda cyangwa se ubwa Habyarimana n'ubwa Kagame bwa FPR bwigeze bwicarwe kavuga iki gihugu gituwe n'abahutu n'abatutsi uri wese tugiye kumuha umwanya akwiriye kandi w'icyubahiro ni ukuvuga avec dignité nta kindi ahubwo igihe cyo n'icyo kitabaye nta kintu noneho abantu bagakomeza kumva ko ibyo mwakuriyemo ari ibyo byo ko umututsi kubera ko yatsinzwe n'umuhutu aho turavuga mbere y'uko inkotanyi ziza ko ubwo umututsi yaratsinzwe ntakomeye kuko nibyo abantu batekereje kandi batabyigishijwe ntakwigeze higishwa agaciro k'umuntu umuhutu n'umututsi ngo babane no mu gihugu ni ku gihe cyose
ugize imbaraga atsinsura undi none kubara ko turi muri ya societe y'ubunyamaswa inyamaswa akazi kazo ni iki nuko ibashe kurya indi irayirya nta kindi nta mutegetsi abo bose navuze bigeze bigisha ko tugomba kugira igihugu tukakibanamo nk'abandi bantu bazima hari ibihugu byagiye bigirana amakimbirane y'amajyaruguru n'amajyepfo muri za Togo byarahabaye ndetse na hariya muri Zaire birahaba ntabwo ariko bose bakundana ariko bakora umushinga w'igihugu iyo umwe atsinze aravuga ati ndagutsinze ariko umwe tuganire buryo impamvu nagutsinze nuko ndakajonkoreye nabi ariko reka tubyumvikane ibyo twapfaga njyewe FPR ifata ubutegetsi nari nzi ko yatsinsuye abahutu na guverinoma yabo ko izavuga iti tubarusha imbaraga turi nyamuke muze tuganire tugire ibyo tugabana niyo mpamvu niba nakomeje kubisobanura yenda cyane njya kure ariko ndakeka ko abantu benshi bemeranywa nanjye uko mbibona n'uko mbivuga kandi nkwiye no kubiganiraho n'abandi muri rusange nibyo nibyo ariko se kubiganiraho wenda se kujya kwicara muri salo w'abantu intelektuel bakaganiraho hari ikintu ko kubyo biganiro ubona bizasoko abantu bikabura ati nimwicare muganire kuri ibi n'ibi muganire ku mwoko yanyu muganire ku byiza by'igihugu cyanyu ibintu bibaho hari proje boni hari ahubwo nkeka ko ngomba kuba ntabisobanuye neza nashaka kuvuga ko ubundi ako ni akazi k'umukuru w'igihugu ni akazi k'ubutegetsi ibi turi kuvuga ntabwo ari twagombye kubivuga byagombye kuba biri kuvugwa ari porogaramu ya leta ariko igaragara atari ibire byo kuvuga ngo ni ubumwe n'ubwiyunge bwa nyarureshwa abantu bavugana ukuri bavuga ati mwaratsinzwe twaratsinze ariko reka tubane mu gihugu nk'abanyarwanda never again ntibizongera kuba na rimwe ariko aka ni akazi k'umukuru w'igihugu ni akazi k'ubutegetsi yera ntibyabayeho kera ariko byagombye kuba ubu tuvugana niyo wagombye kuba umushinga w'igihugu none se umukuru w'igihugu yagakora gute aka kazi akubwira ko aba ari abajinga hari uwo twigeze kuganira mu minsi yashize ni David Himbara ntabwo umuhisha ambwira ukuntu yigeze kubona ikiraka yari yahawe na Perezida Kagame kuko murabizi ko nawe yabaye mu butegetsi bwo mu Rwanda kandi David Himbara ni umututsi noneho rero ndabimuvugiye ariko wenda niba nk'umwenda amajwi yenda nzayakoresha mu kiganiro cy'ubutaha noneho rero ngo muha ikiraka cyo kumukorera ubusitani mu kumukorera ubusitani noneho rimwe Himbara agomba gushaka abantu b'abakozi bamukorera akazi kugira ngo abahembe nawe yagire ayavanamo Himbara rero murabizi ko ari umuntu wibereye mu gihugu cya Canada nibyo by'abahutu n'abatutsi ntabwo ari ibintu atindaho cyane icyo nita mistake kubera Kagame yaje gusanga yazanye abakozi ikosa bitwa ko bava mu Ruhengeri b'abakiga b'abahutu rero Perezida Kagame avuye mu kazi aje abonye abahungu b'abasore b'inkorokoro ati ahamagara David Himbara ati David Himbara ibi ni ibiki aba bahutu wabavanye he wanzaniye mu rugo ibi ntambara ikomeye ibi Himbara atangira gusobanura uko we atarebye abahutera ibyo abantu bashoboye akazi so urumva ni ikintu iyo muvuze ngo ni ibintu byagombye kuba biva ku mukuru w'igihugu ese ku mukuru w'igihugu dufite uyu munsi icyo kintu aragifite madamu Chantal oya niba ari we tutezeho ibyo ntabwo tuzageraho ntabwo bizageraho n'agatsiko ke ntabwo bashobora kugira iyo proje bikeneye changement radical ya buriya butegetsi hakaza umuntu koko ufite intérêt général y'igihugu cy'u Rwanda niho bishobora gusohora naho ubu ngubu ntibishoboka bariya bantu ni abantu n'agatsiko gafunze cyane kabaye kure y'umuhutu surtout babaye kure cyane kandi bajyana za préjugé zo muri 1959 bazikuriramo barerwamo kunena n'abarerwamo gusuzugura barerwamo ya miti yo kubaka ngo ya supremasi bo bako bari hejuru ibyo rero ntabwo ari byoroshye kugira ngo bive mu muntu atashatse kubikora kuvuga ati yewe kuko ngomba kubyikuramo nkakora travail ikomeye yo kugira ngo mbyikuremo kandi ngeze mu gihugu cyanjye mu maboko y'abana barwo kandi murabona Kagame yaza kuba umuntu utekerezaho gato yari kuzaba umuperezida utarigezeho ku isi yose mu Rwanda yari kuzaba ero nasiyonali yaza kuvuga ati bo twafashe igihugu twishe wa mugani we
ariko buno no muhagarare twubaka igihugu abanyarwanda bose bari kumusingiza ariko murareba uko ahubwo wa mugana afata inyundo n'agasazi kagiza kashaka kwicisha inyundo ntibizashoboka rero ntibizashoboka ibyo Chantal avuga ndabyemera ariko gena ngira ngo nongera akantu kamwe ko ubundi nta uvuma ibitararenga n'ubu ngubu niba tubasha kubivuga tukavuga ubushyamirane bw'abahutu n'abatutsi tukavuga uko bari uko biteye ndakeka ko mu myaka 26 ishize FPR gifata ubutegetsi nta n'uwakopforaga aho yaba ari hose ari abahutu n'abatutsi nkaba nkeka ko aya masomo dutanga uko kwigisha n'abakarasi bakigisha na ba Rudasingwa nabandi tutazi bakigisha heka ko bizatanga umusaruro kuko nabanyuri bwite bari kubyumva kwigisha ubu ngubu nibyo bishobora gufata gufasha gukora iyo changement radical yuko abantu bagumye guhagarika ubunyamaswa nubwo nakwita ubutamba mugabwabo bagakora isosiyete umuryango nyarwanda ubereye kazaza k'igihugu urakoze cyane ndashaka kubabaza ikibazo kimwe ntabwo yenda ari igihe cyo kugisubiza cyane cyane ku kibazo ndivuze kubabaza ntabwo nzi neza niba mwiyumva muri uwo mwanya reka mbabaze iki kibazo dusoza iki kiganiro nubwo mwagiye mubikomozaho ndahera kuri Jean-Jacques Bosco uyu munsi ugize amahirwe yuko bagushyize u Rwanda nk'igihugu mu ntoki ukabuzi ibibazo bishingiye ku moko biri mu Rwanda nubwo mivuga ibi ngibi ntabwo nirengagije ko ufite ubwenegihugu bwa Canada ariko bibayeho ko ubu bushobozi wavukiye mu Rwanda ibi byose uracyana nawuza kuduha uyu musanzu kwa kuyumvamo ko hari uruhare rw'ubunyarwanda ufite wakora iki mu gukemura ikibazo cy'amoko Jean-Jacques ubaye utongera umunyu mu wundi nk'uko byagiye bigaragara ku bandi bayoboye u Rwanda yenda kubera kukibajije navuga uti ubaye ntabwo uvuze ko ngifuza mbaye cyangwa se ni icyifuzo cyo nakwifuza u Rwanda rwose ibyo bintu biri mu ntoki zanjye nkurikije ibintu ari gaburiya natwe tugeze hano muri bino bihugu umuntu arajijuka akareba uko abandi babayeho nafata rwose o modeli ya Canada agenda nkayitereka mu Rwanda uti kubera iki kubera ko hano habaye genocide y'abasangwa butaka bishwe n'abazungu ariko babana mu gihugu banarabyemeye babaha uburenganzira bwa umusangwa butaka yemerewe kugira igihugu cye afite statue y'ubunyarwanda abahinde baba hano abashinwa abirabura kandi buri wese ayisanzura muri kino gihugu nafata iyo modeli nkayitereka hariya nkayaplika ku bahutu n'abatutsi n'abatwa ndetse n'abanyamahanga bahaza bivuze ko nakora igishoboka cyose ku buryo abantu bubahana kandi bagasangira ubutegetsi ntapfunwe nta namoko yabo akagaragara uko bayavuga ariko uburyo bivuga ntabwo ku ntego ndagira ngo gusha hano ku ntego utubwire uti ikihutirwa ni iki ngiki ibyo ngibyo abanyapolitiki bavuga muri rusange gerageza kugusha ku ntego navuga nti ibyabaye byarabaye nyamuneka ni musubire mu masezerano ya Arusha amasezerano ya Arusha ukabona ariyo yatuma abanyarwanda bubakira ku bumwe n'ubwiyunge bw'igihe kirambye cyane kuko byari byarizwe barabigezeho niyo nakurikiza kuko cyari kibuze mu masezerano ya Arusha nuko hari abantu bari bakiri hanze ubu bose bari mu gihugu wambaje ikibazo kimwe nagisubije ntabwo urambaza ubwi ntabwo bifite mu mutwe nk'ubu ngubu yenda hari abumva iki kiganiro batazi ibikubiye mu masezerano ya Arusha yenda amasezerano ya Arusha yavugaga ko FPR itaba mu gihugu gusa ahubwo oya ntabwo ariko yavuga ahubwo urakoze cyane reka mbicagagure mu magambo arambuye bavugaga ko abantu bari inyeshyamba ba FPR muri mwe abenshi b'abatutsi bagira 50% kwijana mu ngabo donc mu ngabo zazo zo kurugerero none bakagabana mu byerekeye ubutegetsi bw'ingabo bakagabana za ministeri ariko bakagabana nk'ishyaka kandi impunzi zigataha none bagategura ukuntu impunzi nazo zagenda zisesekwa mu myanya y'igihugu ubundi bagategura amatora Habyarimana akava akagenza bacyo imyaka 2 bagategura amatora utsinze agakomeza nicyo yavugaga muri rusange
So ni gutyo wabigenza ibindi byazaza nyuma ariko cyo cyakwi hutirwa ubwo tuzumva icyo bazakurikirana iki kigano bazavuga madam Chantal Mutega turavuga ngo biramutse bibaye ntabwo tuvuga ko bibaye kuri wowe yenda uyu munsi biramutse bibaye yewe biramutse bibaye ko fite ijambo ryo baravuga ngo ngiye kuyobora kiro igihugu nabanza guhumuriza abantu bose kubahumuriza kubahumuriza gute kubera ko yuvuze guhumuriza nanone ni rusange abantu bose nabanza ariko cyane cyane kushaka imfashanyo ya community internationale y'abantu bakunze urwanda bose zo kuza kudufasha cyane cyane nkareba Afrika du Sud bakaduha ukuntu bo bagerageje kutagira amashyamirane manini bamaze gukuraho apartheid none nkafungura abantu bafunze bose Yo point tuvuze ni urumva ko nkiyo ngiyo directeur rwose kuvuga uti nafungura abantu bafunze bose ariko Chantal nabisha abantu icyaki kabaha mu bafungura uretse mubwire yego ariko impamvu nafungura abantu bose yego nuko mba ndashaka ko no bavuga ngo aba FPL bakoze ibi nibi nabo nibafungura donc nakora ikintu kubyo baza bakicuza muri ruhame ariko ntagira abongera gufungwa ntibagira kubera ko habaye akarengane kanini hanyuma se bari aba bazaza barafunguwe tubyo ngo dutanze amahoro noneho aba FPL bishe ko kumunuka abantu baje bakwicira koko no ntakibakurikiranyeho ntaki ariko baba ni ngo bishe abantu bo ngo baracyafunze ko babihamije kandi n'abandi barabihamije yewe nashaka kubyo abantu bose bafungurwa ariko iyo ntabwo ari process izo tudye nashaka rimwe mvuga ni nashaka abantu baza kubidufashamo bakajya kubaza kwigisha abantu bafunze bakababwira ibyo bakoze bakihana bakabwira ko bahaye chance yo kuza kubaka u Rwanda rwabo none icyo gihe nkabwira n'abandi bakoze amarorerwa kubara yakoze ya FPL nabo bakicuza ibintu byo ku none byo kugira ngo abantu narafunzwe ndanyuriya nafungwe bikavaho tugatangira bundi bushya urampunda sinoga uti abantu bafunze bose nabafungura wafunga gereza ugashyira amashuri ntage zazongera kuba ku butegetsi bwa gereza ya icyo gihe ni manza ni bya bintu bishya okay so wazongera gufunga abantu bundi bushya uhereye ku cyaha cya mbere akaba ari gutangira gufunga abantu bakoze ibyaha hakaba uri inkiko za nkiko koko na pa abantu bafunguwe bakagororwa ariko batanga contribution yo kubaka igihugu kubera ko habaye amarorerwa menshi kuko sinumva ukuntu abantu bafu hari abantu benshi bafunzwe bafungirwa ubusa bakaba imyaka 23-24 ngahe bazaragumya no gufunga abo bantu kuko uzabafungura abantu babarenganije ubwo ntibazongera gutangira kushyamirana niyo mpamvu uragomba kubigisha ariko akababwira ko niko bimeze tugomba kubabarangana tugatangira bundi bushya abanyarwanda barakomeretse bagomba kwemera ko ibintu by'amoko umuntu akaba fiyeri y'amoko ye ni iki ariko ntibitume ujya mu kazi akazi kubera ko ubwo ku bunuka wenda ntabwo nagombaga kukubaza ikindi kibazo kuri iki kibazo ariko ibi ngibi utubwira ko wafungura abantu bose FPL yarabikoze mu 1994 gereza zose zari zambaye ubusa barongera bafunga abantu bundi bushya noneho rero njyewe nkagucalenjinga nkubaza nti ko wafunga abantu bose ukongera gutangira bundi bushya aba FPL bo wabakorera iki kuko aba FPL uyu munsi nabo baregwa ibyaha nabo wababurira cyangwa wafunga za gereza ugashyiramo bo muri FPL bari basanzwe kugutegeka oya jisho bana babarira abantu bose nabavunasa twese tubabarirana okay ntabwo navuga ngo ni bafungura aba FPL njemo no ahubwo ni mpamvu navuga abafunze nabafungiye ubusa boje nashaka ko babenda mu nzu hari ikintu babaha gituma babaho neza mu buzima basubira mu buzima abafungiye ubusa rwese yewe nabira nasoza gato mwongerera nibyo itegeko cya Chantal nibyo nge nize ibintu byo bya criminologie ariko mba n'umucunga gereza n'umufungura abanyururunka n'abafunga
wabaye umusuruveya ubabyita parole officer nowe numuntu ubashinzwe kubafungura ariko umutegetsi akabafunga igihe ariko akabafungira mu biro ntabwo ari ntabwo ari umusuruveya ni ibintu byo mu rwego rwo hejuru gatoya mbese yani asista wagenda director bazagereza muri noneho rero cyo bishatse kuvuga bivuze ko umushinga mwiza Chantal avuze ni mwiza kuko iyo turebye mu Rwanda dusanga abantu bafungiye ubusitsi kubafungira genocide kubera ko ari abahutu n'abatutsi bagombye gufungirwa genocide ariko ari abahutu bakoze genocide ibyo ntimukabyirengagize n'abatutsi ariko bayikoze ariko icyo nshaka kuvuga uretse nkarangiza ni uko niyo umuntu mufunze ntabwo ari cyo gufunga no gufunga ubundi ufunga umuntu ugira uti yihane icyaha kiranduke kandi mugira umuntu muzima rehabilitation abo bantu rero ahubwo gihe nkavuga nti dukeneye abantu bazima gufata ayo magereza tukagira amashuri tukagira ibigo byajijura ibindi bintu amafaranga abigegamo akubaka sosiyete nanjye ariko ukambaje kwa ngako bose ni abafungura ahubwo nkagenda kubigisha ukuntu batazajya gukora ibyaha kandi bose aho nta gitangaza kiko ahantu benshi barabikora rwose yenda ntabwo byasobanukaga ariko abantu bumve ko ari kuri ubwo buryo iyo ufunze umuntu umufungira kugira umugira ngo yenda umuhane y'ikosa kugikora ikindi cya kabiri umugorore ikindi cya gatatu yenda abitekerezeho ibyo rushobora no kubikora umukuyemo ugahitamo kimwe cyiza kizamugira akabona umuryango we kandi akaba azagushima niyongeye no kubikora aho kugira ngo igihe uri kumugaburira uri no kumubabaza cyane kuko iyo abantu bafunzwe cyane bavamo ahubwo ari ba ruharwa b'igihene bavamo ahubwo bajya kwica abantu mfite agahinda kenshi nta munsi w'ubusa nta murota nta mwibuka nta joro nta mukumbura mfite agahinda kenshi nimundeke ndirimbe ko kwibuka ibyo ntibuka nishegesha barakoze abatumirwa bacu mbashimire Jean-Jacques Bosco mu gihugu cya Canada Madame Chantal Mutega mu gihugu cy'Ubudage mbashimire namwe mwese mwakurikiranye iki kiganiro cy'uyu munsi iki ngiki cyari kiganiro nimero ya kane ku bibazo by'amoko mu Rwanda nkaba mbamenyesha ko twifuza kuzabona n'abandi bashobora kuzaza muri iki kiganiro bashobora kuba bafite ubuhamya butandukanye bashobora kuduha ku bibazo by'amoko mu Rwanda bakunganira Jean-Jacques Bosco ndetse na Chantal Mutega ntimuzatinye rero kunyandikira kuri email ya bombori ni ijambo rimwe @gmail.com inyuma yaho nzabishakira kugira ngo turebe uburyo mwagira uruhare muri iki kiganiro nkuko bisanzwe iki kiganiro mu gitegurirwa kandi mukakigezwaho nanjye mukunzi Rubensi mbararikire iby'ubutaha nanga yanjye cyo ndora ngurura umbwire ko tukiri kumwe nanga yanjye bambwirire bose ko kunyera kuratari ko nanga yanjye bambwirire bose we ko kunyera kuratari ko Ribara uwariraye iyi ni manda yari gutegeka kwita Ribara uwariraye Museveni icyo gihe yazanaga n'umurwanyi we witwaga Kahinda Tafire noneho yagera hakuno iwacu tukamushyira mu zacu muzani Kigali kugira ngo abone na Habyarimana Museveni akamuha la situation y'intambara imeze Uganda basimurira intambara yari igeze ahantu hitwa Katonga River ribaruwa riraye namayefaza by'abagambo yavukiye Uganda niryo zina nibuka n'irya nkore haje hutu revolution ko turahunze nanone ubwo nibwo iyo ni round 2 gereza urya itera ikibazo uwagiyemo atazi impamvu agiyemo ariko umuntu yagiyemo azi impamvu yagiyemo nta kibazo imutera ribara uwariraye ni ikiganiro cya radio urumuri kuba tutavuga suri bitwiri musa.